Barimo kubeshya abantu ngo umeze neza, byaba ari ikibazo gikomeye. Hehe, ibintu biragira biti. Emu makumyabiri na gatatu mu gasuzuguro keshi cyane yiciye ndetse inamagana n'abashaka kuba bakwifatanya FRDC kugira babashe kuba barindimura uwitwa yuko uwo ari wese ko avugana na emu makumyabiri na gatatu akaba yakubitirwa mu cyico. Usibye n'ibyo ngibyo, bakaba bashyizeho igihano cy'urupfu umuntu wese bazabona ari kuganira na emu makumyabiri. Ibi bintu urabona bishoboka? Ibi bintu urabona bizabahira? Ibyo bintu ntabwo bishobora guhira guverinoma ya Kongo, ntabwo bizabahira. Bira buri mu minsi anabigarukaho inshuro nyinshi, bakavuga bati perezida Tshisekedi nashakira ahandi mpamvu. Iyo ukuza avuga ngo we yiteguye gufata umwanzuro, yiteguye guhungabanya umutekano uko abishatse, ntabwo bizajya bimukundira, kuko urabona ko u Rwanda rwatangaje ko perezida Tshisekedi yabaye umwe mu bantu baburanye ndetse banagaragaza urwango bafitiye Abanyarwanda. Icyo cyo turacyemeranya bwana munyamakuru. Yego. Yego, perezida Tshisekedi yagaragaje ko rwose urwango afite Abanyarwanda atari urwahafi, ari urwango amaranye igihe. Kandi koko wanareba neza ugasanga nibyo, perezida Tshisekedi ubwo yafashe imyanzuro benshi batigeze bumvikana, aho yavuze ko yitegura kwataka u Rwanda ndetse abifashijwemo n'aba baperezida batandukanye barimo na Yoweri Ramaphosa Afurika y'Epfo n'abandi bakomeje kugenda bamufasha muri ibi bitero yifuza kugaba ku Rwanda. Ariko ibi ngibi perezida w'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame niwe wabigarutse, aravuga ati aba bantu babifuza kuza mu gihe u Rwanda rumeze neza, abashaka kuza kuruneka ngo ngiye ngo Ramaphosa agafata icyemezo ati rega ngiye nifuza kujya mu Rwanda, wese araza mu Rwanda kugira atira. Mu by'ukuri icyo kintu wakinsobanura bwana munyamakuru cyangwa se mbone yacere kuta, baraza gukora iki mu Rwanda ko n'ubundi nta kintu kizima yigeze atangaza cyangwa se kigaragaza ko yifuza byibura n'ayo mahoro? Kuko Ramaphosa baramushinja gufatanya, ariko kubera nawe ari mu muryango wa SADC birumvikana ashobora kuza kandi akagira icyo wenda yahindura. Izi mpamvu, yego, impamvu ya mbere, uyu mugabo u Rwanda rwashinjije ingabo za SADC kwifatanya na FDLR, rero wenda birumvikana ko ashobora kuba hari ikintu yafasha cyangwa se akaza akaganira n'u Rwanda mugani akagira ahantu ikintu gihinduka. Mu by'ukuri nawe niko ubibona? Ni ntabwo ariko mbibona. Yego. Yuko Ramaphosa ari ku mwanya wa n'uza wa perezida Tshisekedi Tshilombo kandi abifitemo inyungu. Yego. Ibyo bintu kuba bifitemo inyungu, rero u Rwanda nta nyungu rubifitemo usibye kuba rwajya mu bibazo, kandi ibyo bibazo kandi u Rwanda rwiturije neza. Yego. U Rwanda ni igihugu tubamo gifite umutekano, turinze tugisaziramo, turidagadura, yewe amasaha yose 24 kuri 24 rufite amahoro. Yego. Hanyuma se uyu Ramaphosa nyuma y'uko atangaje ko yifuza kuza mu Rwanda no kuza guhura n'umukuru w'igihugu emu makumyabiri na gatatu, ubu ngubu itigeze zishya hasi, bakavuga ati bafite kuba badushuka nko mu minsi ya mbere, ariko kugeza kuri izi saha ubu uyu mutwe uhagaze neza. Ariko hari ikibazo tujya twibaza, buriya ko tuzi yuko igihugu cya Kongo kirimo imitwe myinshi cyane, harimo Red Tabara, Nyatura, FDLR ndetse n'iyindi yose, Wazikendro, Mai Mai. Nk'aho bwana munyamakuru, kuki bibanze kuri uyu mutwe, buriya byaba byaratewe n'iki? Ibyo kuba baribanze kuri uyu mutwe, ushobora kuba uno mutwe ari ufite imbaraga ziruta iyindi mitwe yose, ntabwo ariko njye mbizi, ariko niko mbikeka, sibyo? Kubera ko niba baribanze kuri uyu mutwe akaba ariyo bashaka kugira ngo barwanye bashyire hasi, ashobora kuba byibuze uharanira iterambere cyangwa se uharanira kugira amahoro mu gihugu. Urabona Kongo ifite imitwe myinshi, ariko iyo tubona irwanira ishyaka byibuze dufitemo ayo 23 niyo tubona itubwira ngo dushaka ko haza amahoro. Ushobora kuba ariyo mpamvu rero iyo ayo 23 ibonwa nabi kuruta indi mitwe yose. Hano hari ahantu handitse kumva, yego, uyu muyobozi wirinze ko amazina ye atangazwa yavuze ko umutwe wa M23 wakurikiranye ingabo za
FARDC nabo bafatanyije bamwe bakaba bahungiye ikinyana. Urikumva, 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 ndabyumva rwose. Yego, uyu muta uyu mu uyu mutangabuhamya kandi yavuze ko inyeshyamba zayo 23 zaba ziri kwagurira ibikorwa bya gisirikare mu gice cya Ngungu. Yego, kumva. Yego, kari kahungiyemo aba wazarendo n'imiryango yabo. Yego, urumva ko 23 ishaka kwa gisirikare ngo yabyibuzire ko ari ikintu yakora. Yego, ariko ubona ko bikiri imbogamizi. Yego, ha, ibirindiro bya Cinso byari bisanzwemo ishuri n'abaturage bashimye icyemezo ya Muventura igafashe kubara gutekereza ibintu biha agaciro abaturage ndetse no kumviriza ibyo abaturage bagenda basaba Muventura ko bayisabyemo gufata umujyi wa Goma. Gufata umujyi wa Goma ntabwo ari ibintu bigoye cyane, nta nubwo ari n'ibintu binarenze yuko M23 ifite imbaraga zidasanzwe kandi yabonye abafatanyabikorwa mu buryo bworoshye cyane. Yego, yuko mu itangazo ryasohotse ejo ubwo babonaga M23 iri kubakubitira mu cyiciro FARDC bakoresheje mu buryo bw'ibanga bwo kuvuga ko Ramaphosa yaba akeneye kuba yaganira na perezida w'u Rwanda. Noneho nta kindi yari agamije, ntabwo ari izo muwe za Ramaphosa, nta nubwo ari n'ubutwari yari anafite, ahubwo ni mu buryo bwo gushaka kwinjirira umuntu bitari byiza cyane, ariko bitewe n'uko kino gihugu cy'u Rwanda gifite umutekano kitari cyo gupfa kuvogerwa, cyaciye agasuzuguro kiravuga ati ibi bintu ntabwo byakunda, bisaba gutegura cyangwa se tugashaka n'uwo munsi, ariko ibi ngibi ntabwo byatumye M23 bashaka kujya babayirusha ubwenge, ntabwo byatumye idakomeza kurwana. M23 yavuze ko itazigera iva ku mbaraga zayo ishaka kuzaca agasuzuguro yivuye inyuma. Bwana umunyamakuru, yego, none ubu ngubu magingo mu gitondo cya Kongo aho ngaho none reka nkukubite amakuru meza cyane, nubwo mbashije gukoresha iyo mvugo, ibintu bikomeje kugenda biba nabi muri za Kamanyoro, Mweso na za Minova na za Minambwe, aho ngaho hose nahari kugenda hagaragara urufaya rw'amasasu. Yego, none muri isake abantu benshi bakomeza kuvuga ngo M23 igomba gufata umujyi wa Goma, yamanje igafata ngo na hariya twahera kuvuga hariya muri isake kuki isake bakomeza kuvuga ko itafashwe kandi M23 yatangaza ko yafashwe, ariko sake yarafashwe. Yego, urinde wo kubihakana ko kwitigeze ifatwa ngizi kuko yafashwe kandi imeze neza rwose na mutima mubi rwose, tuzi ko nahari n'ahantu habasha kubarizwa umutekano naho harimo. Yego, kandi tuzi yuko byanze bikunze byose ko bizakorwa. Rega, reka mbanze nkubwire bwana munyamakuru, ibi bintu byose byagiye bikorwa biturutse ku mabwire cyangwa se na koshye katurutse hanze bakajya.